of guilty. Sure, neza. Uvuze ngo? Imana uriya mwana ndamwemera, subizi. Sure. Si umukobwa mwiza pe, umukobwa mwiza. Sorry. Ndakagufasha. Winjira hano bwite. Oya, ugira ikibazo ufite urufunguzo. Rero kumbaza niba inyereka amazi agufasha, sibyo? Igual, né? Komba nawe wicaye hanze wenyine. Anyway, thanks. Thanks. You're welcome. Sasha, nibyo byabikuzanye kugira ngo witongere usubire mu kazi. Mbona ukonje se. Ejo si wari kuranginga muri lift. Uranjyana ndanakubwira ngo winjire mu nzu uranga. Sasha, iriya ni inzu ubamo cyangwa ni lodge? Kubera uri kuvuga ibyo twabonye ejo birakatse. Kari ni inshuti yanjye. Uriya muhungu nawe ni inshuti isanzwe. Kandi yari ariko aramumenyereza gutambuka kuko shagiye kari yari Sasha, ushatse kuvuga ko atari boyfriend we? Okay. kubera Yeah. Noneho ugenda ubwire pilote apakinge keke ujyane mu rugo ugenda aza kwishyura. Sibyo? sure. Okay, I'm sure. Go. uzi ko n'umuntu arabisobanukirwa ukuntu yagura iryo keke. Witsetse.
ubwo bishyize rero ngo niwe yayiguriye ninjye yayiguriye mu buryo bwo kugira ngo yinansaba imbabazi ukuntu cyajya ariko yambwiye ngo utanga ujya ugenda neza ariko mbibuze ntabwo ari we yakuvunye warivuye ntacyo sinasibuka ko abona ari impanuka yabipanga shande kabona niwe kandi wowe uba uri kunca intege buri kanya ubwo rero ugiye kwikizere ngo prince yagukunze aho ukunda se wanditse buri kanya ubwo muri kuranca intege ni ukuri ntushaka umwivane ngo sinarere cyangwa bikubwira prince yagukunze gushimisha cyo kora uraje ngo prince yamukunze rero kubera lift yaguhaye yewe ntasekere nubwo iriya keke yari iryoshye ubundi si ubwo ugiye shana kwivumbura kwawe sasha bu ngenda kwikundana sibyo Kari, ese ubundi ukora iki? ubwo se wowe icupa uvomye nyine nta kazi afite. Okay, ejo mu gitondo uzaze mu kazi. Seriously? Yeah. uzaze mu kazi sibyo? urakoze Yes.
bansabye omelette reba bikange spéciale kandi arihuta umva ashaka ko bica biboneka n'icayi african tea nayo ndayibagiye african tea Salut, comment va? Hein? mfite ubwoba byashaje tubazi Gahoro gahoro uhumuka neza usohora umwuka winjiza umwuka nta kimwe na kimwe hano kigoye nta na kimwe tuza baby sibyo tuza ngandi nta kibazo nta kintu kigoyemo na kimwe urumva upfa kwiha amahoro mu bintu kandi ikindi kintu naco ugende gahoro utanga ibintu umwenyura abakiriya ubundi baba bashaka abantu bamwenyura kandi uze wiha amahoro wiha amahoro pe nta kintu kigoyemo sibyo sibyo baby Comment de la éteinte? Mais bon, mon moyen de la vie honnête, c'est bien. Je suis à